Nanone turi kumwe na Dr Christophe Kayumba, cyane cyane ku dukunze kuganya ku bintu bijyanye n'ubusesenguzi kuri aka kandi tukaba tujya kuvuga ku bintu bijyanye na Covid-19. Dr, mukomere cyane. Yego, muraho ndetse n'abakurikirana telefone kwiza TV yanyu, kwiza televiziyo, ndabasuhuje muraho. Covid bageze hemwe mwebwe ko twebwe duteye ubwoba. Covid ubu ngubu nyine nk'uko ubize hano Kigali, niguma mu rugo. Niguma mu rugo, ndetse urumva rero niba ari guma mu rugo, nta gusura, nta gusurwa, ndetse no kujya mu isoko bikaba ari nabyo bitoroshye kubera ubukene. Nanone twatewe na guma mu rugo, urumva rero ko bitoroshye, ariko rero nk'uko abahanga babivuga, igifite itangiriro kigira n'iherezo. Covid tuzayitsinda, dupfa kuba twambara agapfukamunwa, dupfa kuba duhana intera, dukaraba, ndibaza ko tuzayitsinda. Mu minsi yashize nabonye hari ikiganiro watanze uvuga ko ingamba zifatwa kuri Covid-19 zimwe na zimwe zitanoze. Hari abantu bamwe bashobora kwibaza ati se aha Christophe Kayumba ntashaka gushora abantu ngo bapfe bicwe na Covid. Oya, ndetse nanaritse n'inkuru nyuma y'ikiganiro, nanaritse n'inkuru nanyurije mu kinyamakuru The Chronicles, ngaragaza yuko nubwo leta y'u Rwanda ingamba yashyizeho Covid kiza mu mwaka ushize mu kwa gatatu ari ingamba nziza, kuko icyo gihe tutari tuzi byinshi kuri iki cyorezo, uyu munsi hari ibintu byinshi tuzi kuri iki cyorezo tutari tuzi umwaka ushize. Nkavuga rero yuko kubera yuko hari ibintu byinshi ubu ngubu tuzi kuri iki cyorezo kurusha uko twari tubizi, tugomba no guhindura ingamba, leta igomba guhindura ingamba zimwe na zimwe zishingiye ku byumweru bibiri, kuko niba ubizi Covid-19 yabanje kugera hano itariki ngira ngo 14 z'ukwa gatatu 2020 nibwo leta yavuze yuko yabonye umuntu wa mbere, hanyuma mu kwezi kwa gatatu 21 nabwo abantu bajya muri lockdown, aha bashyiraho guma mu rugo nyuma y'icyumweru. Kuva icyo gihe nyuma y'ibyumweru nyuma y'icyumweru kuva icyo gihe izo ngamba zagiye zishingira ku byumweru bibiri, nibwo inama y'abaminisitiri ihura igasuzuma niba izo ngamba zakazwa cyangwa zakurwaho. Nkabamvuga rero ubu ngubu duhashize amezi 16 Covid-19 turi nayo tubana nayo igeza. Izo ngamba ntabwo zatugejeje ku cyo twifuzaga, kuko icyo twifuzaga icyo gihe kwari ugutsinda Covid-19 tukarengera ubuzima bw'abanyarwanda ndetse na ekonomi ntijye hasi. Muri iyo nkuru rero nagiye inama y'uko iyo strategie ishingiye ku byumweru bibiri byaba byiza ihinduwe, tugakora leta igashyiraho strategie ishingiye ku mezi atatu n'umwaka, kubera yuko iyi ngiyi ishingiye ku byumweru bibiri ituma habaho ibyo mu cyongereza bita uncertainty muri ikonomi, kutamenya ejo biragenda gute, bigatuma ikonomi igira depression. Ariko binatuma n'umuntu ku giti cye nk'amwe b'abanyamakuru b'abacuruzi n'iki mudashobora gukora igenamigambi planning. Cya kabiri nkavuga yuko tugomba gushingira ingamba nshya strategie nshya yo kurwanya Covid-19 ku byo tumaze kwiga kuri Covid-19. Wambaza uti ibyo ngibyo ni ibihe? Hari nk'ibintu nka bine. Icya mbere, ugiye kureba abahanga mu byorezo, abahanga muri Covid-19 ku isi bariho baravuga bati nta garanti yuko Covid-19 izatsindwa uyu mwaka cyangwa umwaka utaha. Bivuze iki? Bivuze yuko twe nk'abanyarwanda tugomba kwiga kubana nayo
tudafunze ikonomi ahubwo twigisha abaturage gukaza ingamba zijyanye no kwambara agapfukamunwa tugatangira kwigisha abanyarwanda bati Covid ntabwo izarangira muri uyu mwaka dushobora kubana nayo undi mwaka mwambara agapfukamunwa mwinge kwambara agapfukamunwa igihe kirekire kuko agapfukamunwa ntikita Covid irita mwige guhana intera mu byishyiremo mugumane nabyo igihe kirekire mwige gukaraba kugira isuku kuko Covid tuzabana nayo igihe kirekire nk'ikiguzi cyo ngico kikaba nk'ikiguzi cyo gutuma tutajya muri guma mu rugo tugenda dufungura ibikorwa by'ubucuruzi no gukora buhoro buhoro cyakabiri tumaze kwiga kuri Covid-19 twakabaye dukoresha tugashyira muri strategie nshya nuko ibihugu byari bimeze nabi umwaka ushize ubu ngubu biriho birashyira biragenda bitsinda Covid bishyira mu kagozi kandi n'ubukungu bwabyo burazanzamuka byakoze iki byakoze ibintu bitatu cyambere bashyizeho ingamba nkaza zo twashyizeho abantu bakambara agapfukamunwa bagahana intera bagakaraba byo ni ibintu byiza cyakabiri bagura inkingo bakingira abaturage babo benshi cya gatatu bafata amafaranga bayashyira muri ikonomi bayaha abaturage bakeneshejwe na Covid bajya ku isoko bayaha inganda ntoya n'iziciriritse zirazanzamuka ubukungu butangira kujya imbere ibyo bitwigisha iki nk'u Rwanda bitwigisha yuko ntabwo watsinda iki cyorezo ngo ushobore gutangira gukora kandi udafite inkingo zo gukingira abaturage bawo urabizi ko mu Rwanda ntago kwikorera inkingo ndetse nta n'ubushobozi bwacu mu bwa mafaranga bwo kuzigurira ahanini turazisaba muri Covax n'abandi badufasha ibyo icyakabiri ibyo rero bishatse kuvuga yuko u Rwanda rugomba kubakira strategie yarwo ku bushobozi bwarwo aho gutangira kubwira abaturage bati nk'uko ministri wa w'ubuzima agenda yivuga ati mu kwa 12 tuzaba nibura twakingiye 260 kwizana by'abaturage byo tugafunguraho kandi tudafite ubushobozi n'ibihugu bifite ubushobozi katuvuge nka Singapore ubu ngubu bimaze gukingira 37 kwizana by'abaturage ivuga yuko mu kwa 10 uyu mwaka ari bwiza bigeze kuri 25% kandi ifite ubushobozi yigurira inkingo zayo twebwe tuyisaba twaba dufite icyizere kingana iki kivuga yuko mu kwa 12 tuzaba twayitsi twageze kuri 60% ariko nubwo twayigezaho bi abahanga batwereka yuko kugera kuri hard immunity katuvuga iyo 60% ntabwo ari garanti yuko icyo gihe wafunguraho nta kibazo reba ubwongereza ubwongereza ni kimwe mu bihugu bimaze gukingira abaturage benshi kurusha ibindi bimaze gukingira abaturage 66% nibura 87% bamaze kubona nibura urukingo rumwe ariko nabo abahanga babo muri siyansi barababwira nta garanti yuko nufungura ubwiyongere butaziyongera ariko nta na garanti yuko hari igihe tuzababwira yuko ubwo bufunguye nta kibazo gihari niyo mpamvu premier ministri waho yarababwiye niba intagara niba intagihe nta gipimo mu buryo bwa siyanse aho wafungurira ikonomi kadufungure abantu bige kuba responsable ku giti cyabo bambare agapfukamunwa bahana intera za business zitangire kwiga ndiho ndavuga rero muri iyo nyandiko muri navugaga yuko leta yashyiraho iyo strategie ishingiye kuri responsabilité y'umunyarwanda ariko idashingiye kuri guma mu rugo kuri lockdown ibyo bintu na natanze ibintu bitanu by'ukuntu ibyo bintu byashoboka
ikintu cya mbere leta idefinise neza ibyo n'abanyarwanda ati muri iki gihe cya Covid-19 icyo dushaka kugeraho icyo dushaka ngo mudufashe intego yizi ngamba nesha ni intego eshatu ya mbere nukubungabunga magara y'abanyarwanda ubuzima bw'abanyarwanda kugira ngo abanyarwanda ntibakomeze kwicwa n'iki cyorezo intego ya kabiri ni ugutuma abanyarwanda benshi badakena ubukungu bwacu budakomeza kujya hasi butarimburwa n'iki cyorezo intego ya nyuma gusubira mu buzima nk'uko bwari busanzwe ikaba ari zo ntego na buri munyarwanda azizi icya kabiri tugahindura strategie leta igahindura strategie y'ukuntu itanga amabwiriza yo kubahiriza ingamba zo kurwanya Covid-19 ndetse n'utanga iyo nyigisho yo kurwanya yo kwigisha abaturage gukurikiza aya mabwiriza kuko kuva byatangira nuburuko ingamba nshya zivuzwe zitangajwe inama y'abaminisitiri bikurikirwa n'ibiganiro n'abaminisitiri bagenda bavuga mugomba kubyubahiriza gukomveka cyangwa se ni nka kumvisha abantu ku ngamba zazafata ntabwo ari ukumvisha gusa navuga ari nko gutera ubwoba nimutabikora tuzabafunga nimutabikora tuzabacamande nimutabikora niyo mpamvu ubona ejo bundi hari umuntu wari uhambwira yuko abantu bagenda bambara agapfukamunwa nuko babonye polisi bamwe ntago ari bose harimo ababikora kandi ngira ngo bose bagiye barafatwa bagahanwa no muri strategi n'abahanga muri psikoloji batubwira yuko abantu bakora ibyo babwiye gukora ahanini niyo babibakundishije bakabikora ku bushake iyo wakoresheje igitugu iyo udahari iyo udafite inkoni bakubona uhari ntago babikora duhindure strategie y'ukuntu turimo kubyigisha abanyarwanda ahubwo tubabwire tuti ni ubutwari kwambara agapfukamunwa wirinze urinzwe n'abandi no gukunda bagenzi bawe no gukunda igihugu ndetse abatanga izo message uko ahanini mbona umuvugizi wa polisi ari gutanga iyo message n'abaminisitiri abarimo ministri ubutetsi kw'igihugu ubu ngubu dushyiremo abantu bubashwe muri societe harimo batuvuge nk'abihaye Imana yego hapa nka musenyeri cyangwa kardinali Kambanda abasenyeri abapastoro abarimu bakunzwe abantu bazwi muri siyanse hano kugira ngo byarakozwe societe si uko byakozwe ariko numvise na mufti ndetse na kardinali abihamagarira abantu uko byakozwe iyo message yo gukundisha abanyarwanda kwambara agapfukamunwa kubakundisha kubahiriza aya mabwiriza yaherekejwe na ya yindi yandaguhana ndagufunga ndaguca amande habamo contradiction yego kandi imiterere y'ukuntu umuntu afata cyangwa adafata niyo umuhaye message ebyiri zitandukanye tubahaye message abemera Imana bati rwose na bibirira babasaba iti ko najyaga numva mufite avuga ati no muri bibi no muri Koran barabivuga yuko ni icyorezo nikizaza ntimuzave mu mudugudu niki ibyo bintu bituma abaturage babyumva kanguwe nk'urugero kubera iki n'umuntu w'umukene yagiye muri kiliziya afite katuvuge nk'amafaranga ijana ajya ayatanga iyo bavuze ngo igihe cy'amaturo kirageze kandi atayatanze nta wamuhana kandi igihe yatanga ariyo nyine yari afite mu mufuka aha ni ukubera ko ibyo bintu abyibonamo iyo ubajije rero abahanga muri mu bintu bijyanye na communication bakubwira yuko abantu bakurikiza ibintu wababwiye iyo babigize ibyabo nawe iyo ushyizeho igitugu ntibabikora icya kabiri kigomba gukurwa muri iyo strategie inshya tuve ku ya uzi ko bashyizeho ikigega cya leta cyo kuzanzamura ubukungu icyo kigega imikorere yacyo ihinduke tuyimenye abanyarwanda bayimenye hanyuma
hanyuma itangire guha amafaranga abakora ubucuruzi butoya buciriritse n'abanga bakora muri informal sector ibyo tubyongereho ibyo gufasha abakennye cyane bakenshiwe n'iki cyorezo baryaga ruko bakoze apana bya bindi byo kuba bakahunga nibishyimbo ibyo nabyo ni byiza n'umutima mwiza ariko ibyo ngibyo bifasha umuntu umwe kugitike udafite kawunga ariko iyo nakamuhaye adafite amakara bigenda gute kuko baguhaye kawunga udafite amakara bigenda gute ariko hanini uko ni ekonomi ikora ubahaye abaturage amafaranga bahahira abantu benshi bagura ibintu byinshi ekonomi nayo ikazanzamuka cyagatatu kigomba gukorwa muri iyo strategy aho kubaha message yuko iki cyorezo tuzakirangiza mu kwezi kwa 12 ukabaha message yuko gishobora no kumara umwaka ikiguzi cy'uko tutasubira muri guma mu rugo nuko buri munyarwanda abigira inshingano ze akambara agapfukamunwa agaha intera mugenzi we akakaraba intoki ibyo nk'ikiguzi cyo kutajya mu rugo cyo kutaguma mu rugo ariko bikanafasha kugira ngo abaturage babibo bigire babigire ibyabo bagire responsibility ku giti cyabo ikindi muri iyo strategy icyakorwa ibi bintu byo gushyira mu bikorwa izi ngamba bibe decentralized bibe decentralized aho kugira ngo bishyirwe mu bikorwa na police gusa dushyiremo n'inzego zibanze ariko nazo tubabwira bati abantu abanyarwanda ni bene wanyu mugomba kubagira inama gushyira mu bikorwa izi ngamba mukoresheje umutima mwiza mukoresheje ubumuntu mubafashe nka bene wabo apana kubafata nkaho atari abantu icyanyuma nibaza ko gikomeye cyane cyakorwa nuko urabona ubungubu isi ahiganisha nyuma ya Covid ndetse tunakibana nayo abantu bazemererwa kugenda mu ndege kugenda mu mabisi ndetse no kurya mu maresitora nk'ibihugu nko mu Faransa n'abafite icyemezo cy'uko adafite Covid cyangwa yakinye leta ishyiremo ingufu n'amafaranga itangire gutanga ibyo izo ayo masatifika se yubona ibyoroshye doctor kuko niba umuntu Covid ashobora guhura nayo uyu munsi ejo yaripimishije urumva ibyo bizashoboka birashoboka cyane kubera yuko ministeri kuko kwipimisha n'amafaranga ministeri y'ubuzima ifite ikusanyirizo ry'amakuru y'abantu bakingiwe nkamwe nk'abanyamakuru mwarakingiwe ndetse nange narakingiwe bagahita baguha certificate waba ushaka kujya hanze y'igihugu kujya gucuruza kujya mu bukerarugendo ntubanga ntubuzwe kuko isi ya nyuma ya Covid-19 igabanyijwemo ibihugu bibiri n'abantu babiri abafite ayo maviza izo nyandiko zerekana yuko bakingiwe badafite Covid n'abatazifite kandi abatazaba bafite izo nyandiko ahanini n'abari mu bihugu bikiri mu nzira y'iterambere u Rwanda rugize indorerwamo rukareba mu myaka 3-5 iza ndanakubwira nyuma y'uyu mwaka indege zaba zigenda ahantu henshi ibihugu byinshi byarafunguwe ariko ntawe uzemererwa kugenda adafite iyo nyandiko izaba ari iyo pasiporo y'ishinyejana cya Covid-19 iyo ni ntuza yawe ni vision yawe oya ibyo ngibyo urabikura mu byo tumaze kwiga muri iyi myaka ibiri kuva Covid yatangiye
muri mu kwa 11 ngira ngo muri 2019 ariko igera mu bihugu byinshi 2020 ubu ibihugu nkibura byiburayi iyo visa barayisaba nko mu Faransa ubu ntabwo uje no muri resto utayifite n'indege rero batangiye kubisaba wabonye uko na hano ku kibuga cy'indege babisaba bagusaba kuba wipimishe covid uri mbese ubu basaba iyo ngiyo aho bayita green pass cyangwa covid pass certificate ibyo birakwereka aho isi iganisha kandi binatwereka yuko aho tubikura nuko ibihugu bya Afrika imaze gupima abaturage batageze no kuri kabiri ku ijana y'abatuye Afrika kandi ibihugu bya Afrika nta gihugu na kimwe gifite ubushobozi bwo kukwigurira inkingo kuyeho ngira ngo Afrika yepfo n'ibihugu by'amajyaruguru ya Afrika nka Egypt bivuga se Maroc ibiri hepfo y'ubutayu bwa Sahara ibinini birasaba bisaba muri cya kigega cya Roni bita Covax cyangwa bigasaba ibihugu bimwe na bimwe bikora izo nkingo iyo usaba rero ntabwo umenye igihe uzahabwa ushobora no gusabwa ugashyirwaho condition runaka ushobora gushyirwaho condition runaka ariko ushobora no gusaba akakubwira batitegereza tuzaguha umwaka utaha yego hanyuma doctor wenda tukiri kuri icyo kintu cya covid 19 hanini ugaragaje wenda ibyo ubona bitarimo neza cyane mu ngamba zo kurwanya covid ikumira rya covid kugira ngo ikwirakwira rya covid ndetse unagaragaza uko byagakwiye kuba bigenda cyangwa se uko bikwiye kuba bigenda ngira ngo wenda babyumva hanyuma doctor iyo urebye uburyo covid 19 ihari mu Rwanda ukuna leta ikora gutubwa icyo nca kuvuga ku batavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa se babandi badahuza ibitekerezo na leta baba bagira ijambo muri iki kintu cyo kurwanya covid 19 cyangwa kuko akenshi usanga bamwe baranagaya gusa baranenga ibyo leta ikora nyamara leta yirimo irakiza abaturage bayo iyo ni kivuga ni nako binagaragara uburyo leta iri bize mu gukingira abaturage mu kuvuza bamwe mu kubagaburira mu kushyira izo ngamba ariko ugasanga bamwe baravuga bati ibikora sibyo ntibakwiye kujya mu rugo haribo nava gusa ngo ntabwo abaturage bakwiye kujya mu rugo ariko ntibagaragaze uko byakabaye bikorwa cyakubaza muri iki gihe cya covid 19 abantu bari hehe bo bakwiye ko bakora iki abaturage not abaturage ndavuga abo bantu bitwa abapfuza cyangwa se batavuga rumwe n'ubutegetsi ese ubundi ibitekerezo byabo ni ibihe niki bakwiye kubafasha leta muri iki gihe mbere yuko nanavuga abo ngabo batavuga rumwe na leta cyangwa bafite ibitekerezo bitandukanye icyo bakabaye bakora kambanze nanashimire kuko nkurikirana umunsi kundi ukuntu covid irimo kurwanywa ahantu hatandukanye harimo ni mu bihugu bitandukanye duhana imbibi kimwe mu bintu leta y'u Rwanda yakoze ekiza nuko yihaye umugogoro akazi ko kureberera abarwaye covid 19 harimo kubavuza mu bitaro byayo harimo kubareberera haraho mu bihugu bimwe na bimwe usanga umuntu akeneshwa nuko yarwaye covid ugasanga baramuca amafaranga y'umurengera hano ntago byabaye ahubwo hano cyabaye ikibazo cyavutse mu kuntu ingamba zashyizwe mu bikorwa ku buryo abapolisi babishyiraga mu bikorwa wasanga bafashe abantu benshi ntabwo wambaye agapfukamunwa neza aho kukubwira kambare neza bati turagufunze bara muri stade ntabwo watahanye intera tuguciye amande ngaho mbwira guca umuntu amande utanakora ukene hari abo banayacaga bakayabura hano hari umusore bigeze gufata atambaye neza agapfukamunwa arampamagara ati banciye amafaranga kandi ntago nyafite ngaho mbwira guca amande abantu bakene uriho unanafasha uriho unaha ibiryo ibyo ngibyo babikoze yenda kugira ngo abantu babiboneho nk'urugero ariko hashize amezi 18 na 16 ibyo bikorwa kuki batabanza kwibaza impamvu abantu banahanwa ariko bakomeza babikora ni ukubera yuko strategy bakoresha kwigisha abantu itandukanye n'ibyo abantu
nuko abantu babyumva inkibaza rero yuko mu bintu bijyanye na abatavuga rumwe na leta uko babyifatamo ntabwo ndabibona ahandi mu bindi bihugu ndabibona aho strategie leta yashyize mu bikorwa inonosorwa iganirwaho n'abatavuga rumwe na leta bari mu yandi mashyaka aho nk'ubu ngubu hari deba ikomeye cyane mu Bwongereza hagati y'abari mu ishyaka ry'aba conservatives bayoboye na premier ministry Boris uvuga ati twafunguye bafunguye ku itariki 19 zo ku kwezi basubira mu buzima busanzwe responsabilité yo kwambara agapfukamunwa guhana intera gukaraba bayishyira ku baturage n'abafite ibikorwa by'ubucuruzi ariko abari mu ishyaka ritavuga rumwe n'ishyaka rya Boris babaleba baravuga batoya ibyo ni ubwo ngubwo icyo gikorwa ntabwo ari cyo kubera yuko covid irimo kwiyongera badufashe nko guhubuka bishobora no gutukandura uzi yuko iki gikorwa cyo gufungura ubundi kigijwe imbere uhongira ngo ibyumweru bibi cyangwa bitatu nanone ingufu zari zavuye mu batavuga rumwe na leta urabona ko bituma leta ibyemezo ifatiye iyo hari ikibazo ibihindura kubera ko hari imbitekerezo biturutse hano ni nabyo biri nko mu bihugu bimwe na bimwe nko muri Kenya cyangwa ibugande aho usanga nk'ibuganda aho bariho gutanga amafaranga yo baha abaturage nubwo ari itanikize ni igitekerezo cyavuye mu batavuga rumwe na leta ubwo bahabagaho guma mu rugo bwa mbere nabo batanze akawunga ariko bagasanga umuntu watanze akawunga rimwe na rimwe yatanze akabozi ubundi habayemo ikiguzi kinini urabona hano sindabibona sinzi ubwo wabaza wakwibaza impamvu abatavuga rumwe na leta bataragira icyo babivuga ngo nabo batanga ibitekerezo ariko kubera yuko nanjye ndi umwe mu bantu bafite ibitekerezo bitandukanye na bimwe mu bitandukanye nibyo leta irimo gushyira mu bikorwa natanze ibitekerezo ukuntu u Rwanda rwakwifata kuva mu kwa kabiri ndetse nanandikiye Perezida wa Repubulika amubwira ukuntu icyakorwa kugira ngo turwanye tunatsinde Covid-19 tuzanzamure ubukungu abanyarwanda benshi bareke gushyirwa mu bukene kuko iki cyorezo cya Covid-19 ntabwo ari icyorezo gusa cy'ubuzima ni n'icyorezo cy'ubukungu n'imibereho y'abaturage tugomba rero kugifata nk'icyorezo gifite amasani ijisho rimwe ni ijisho rijyanye n'ubuzima tukabaza abaganga ijisho rya kabiri ni ijisho rijyanye n'ubukungu n'ubukene tukareba abahanga mu bukungu no kurwanya ubukene ijisho rya gatatu ni imibanire y'abantu hari abantu bigunze kubera yuko bagumye mu rugo ijisho rya nyuma ni ijisho ry'umuturage abaturage tukamenya impamvu bamwe badashyira mu bikorwa izi ngamba zo kwambara agapfukamunwa gukaraba no guhana ni izihe tukazimenya kandi ababisikoloji barahari bashobora kutugira inama so hanyuma umwaka ni umwaka ushize nibwo twaganiraga bavugaga ko niba atari mu ntangiriro z'umwaka uvuga ko wandikiye umukuru w'igihugu ndibaza ko twaganiriye nk'umukwa kabiri ni mu ntangiriro z'umwaka uvuga ko wandikiye umukuru w'igihugu hanini kuri ibyo bitekerezo byawe byaba byarigeze bibona igisubizo cyangwa n'ubura cyategereje ntabwo tujye tubona igisubizo cyanditse ariko hari bimwe mu byo twandikaga icyo gihe ubona byarashyizwe mu bikorwa hari ibyo twagiye tuvuga katuvuge nk'ibi ngibi byo gufata icyemezo inama y'abaminisitiri igafata icyemezo rimwe na rimwe mu ninjoro bigapfa bagishyize mu bikorwa nta gihe bahaye ariko ubu ngubu ubona yuko iyi nama y'abaminisitiri ifashe ibyemezo nibura batanga iminsi nk'itatu kugeza kuri ine kugira ngo ibyemezo bishya bishyirwe mu bikorwa ikindi navuga uribuka ko icyo gihe twarimo no kuvuga ku bintu bijyanye n'abapolisi batifata neza mu gushyirwa mu bikorwa ibi byemezo uzi ko hagiye havugwa
abaturage bagiye baraswa nka Nyanza na hehe banakubitwa n'iki ibyo ngibyo nabyo ntabwo bikigaragara nubwo ejo bune nabonye noneho byagiye mu bayobozi bibanze aho Nyagatare mu karere ka Nyagatare hari umuyobozi ngo wakubise umunyamakuru nejo nabonye ishema rivuga ko hari umuntu byerekanye umuntu wakubishwe bina byo bigomba guhinduka hari ibintu rero byagiye bihinduka ndetse n'ukuntu n'imivugire yo kuri iki cyorezo nabonye ihinduka uziko ejo bundi ubwo ministri w'intebe yaganiraga n'abanyamakuru yavubwiye uko ibyemezo byafashwe ngo bashyizemo balance bareba ubuzima bw'abaturage ukuntu bugomba kubungabungwa ariko bareba n'ubucuru na economy ibyo ngibyo nabyo ni ikintu cyiza cy'uko uko iki cyorezo ntabwo ari cy'ubuzima gusa ni n'icyorezo kibunga ubukungu harimo rero bimwe na bimwe nibaza yuko byagiye bihinduka kandi nigeze no kubona hari umunyamakuru wandika mu kinyamakuru ngira ngo ni taarifa havuga yuko inyuma yuko nanditse iyo baruwa ngo yaganiriyeho n'inzego zimwe na zimwe kandi uzi ukuntu taarifa ikora hari ahantu aba yakuye amakuru icyo gihe yanandikaga asa nk'unsebya ansebya avuga avuga ngo nkoreshwa n'ibihugu n'igihugu cy'igituranyi n'icyavuga ngo afite ibyemezo bya bindi byo guharabika ariko avugamo niyo baruwa ko hari abayiganiriyeho ngo bari mu nzego kandi urabizi yuko uzi urwego rubaha amafaranga ngo bakore urumva yo ntabwo yavuga ibyo bintu bitarabayeho ntabwo urwo rwego nduzi so ariko mu byimbikana bigaragara ko impact y'ibaruwa cyo warayibonye nkawe wayanditse hari byakozwe hariho nibintu kuko nibyo nanditse byavuzweho cyane mu itangazamakuru iyo ngiyo nayo ningaruka nziza kuganira ku bintu kuganira kuri izo ngamba n'ukuntu zakomeza zarushwaho harushwa byashyirwamo ingufu kugira ngo bikore neza so yeah hanyuma dukomeje Dr iyo urebye noneho akenshi wenda ku ruhare n'uruhe ruhare rw'imiryango itegamiye kuri leta cyane cyane ngira ngo ni nacyo twafokasinzeho uruhare rwabo amadini uruhare rwa rwita itangazo ku nyango ryo ryaranakomeje uruhare rwaryo kuva covid yagira mu Rwanda yagira no ku isi itangazo ku ryagaragara n'uruhe ruhare ubona mu Rwanda ndavuga muri context y'u Rwanda n'uruhe ruhare rw'imiryango ntera nk'uko iyo urebye muri zino ngamba zifatwa ntago bo bagaragara nta no kuvuga bavuga hagaragara ngo uruhare rwanyu n'uri akenshi ubona ari leta n'itangazamakuru kuko na biriya byemezo bifatwa biza bita bigera gute muri midi ariko n'itangazamakuru ko rikora ni ugusubira ibyo baribwiye ya ariko ko amahoro abiriza rikora amafaranga yoherezwa mu kurwanya covid ashyirwa he ngira ngo wenda ama company inzego z'ubucuruzi zihabwa amasoko kugira ngo zitange nk'aka kawunga n'ibishyimbo n'izi ngira ngo ibyo ngibyo kuko hagomba kuba mu transparent ibyo bikorwa nka nitenda n'ubundi ziba zisanzwe kuko n'ubundi uzarebe ariko umunyamakuru ntagavuga nk'umuturage usanzwe ngo ni ibisanzwe ariko doctor kankubaze kubera iki itangaza inguzanyo z'amahanga ziyongereho 18 n'igice kimwe kwijana itangaza amakuru ntiribikore ariko ibyo nabonye warabyanditse ibyo nabonye mwarabyanditse muri the chronicles ni igitangaza amakuru ariko icyo nshaka kukwereka itangazamakuru naryo risubira yego ryagize uruhare mu kwigisha izi ngamba kugira ngo nicyo cyihutirwaga dogita kuko urebye nta kibazo bashya nta kabazo bongeyeho iyo umuyobozi nk'ubu ngubu ntabwo tugiye tugerageza kwishakira urukingo abanyamakuru se kuki mutabajije leta kubera iki ngira ngo ariko ibyo ngibyo byagiye biganirwaho ngira ngo natwe twarabyanditseho cyangwa nawe twaranakubajije twibaza kuki mu Rwanda hari abantu bize za farumasi bize ibijyanye n'ubuganga kuki ubwabo twanabirebye cyane cyane muri rusange muri Afurika kuki ntawe ugerageza gukora urukingo cyangwa urabona ko rero namwe nk'itangazamakuru mugomba gushyiramo akantu kongera ingufu ngira ngo ni cyakibazo ariko muri rusange
kurwanya Covid-19 ntago byakabaye bikorwa na leta gusa. Iyo urebye ubona ari umugogoro wa leta. Ndetse n'abavuga bamwe ari itangazamakuru ari nabo bantu batavuga rumwe na leta bose babatera amabuye leta n'umuturage abatera amabuye leta ati kuki ikoze ibi kuki ukoze ibi ariko wajya kuroga sanga uruhare rugaragara n'urwa leta ndetse n'umuturage uruhare rwe usanga ari rutoye kuko icyo asabwa no kwirinda gusa ntago byakabaye ariko bimeze kuko icyorezo gitsindwa iyo buri muntu ingamba zo kukirwanya yazigize ize nkibaza rero yuko impamvu tureba leta nuko ari ifite ubushobozi bw'amafaranga ubushobozi bwo kugera ahari izo nkingo kuko nishinzwe imibanire n'ibindi bihugu imibanire n'izindi nzego ndetse ikaba ariyo yatowe kugira ngo mu bibazo nk'ibi ngibi ibifatire ibishakira ibisubizo ariko ubundi ntabwo ariyo yakabaye ariyo yonyine nibaza yuko nimwe mu mpamvu iki cyorezo cyananiwe gutsindwa ku isi na hano kikaba kiciyongera nuko dutekereza ko ari ikibazo cya leta ariyo tubaza ariyo igomba gukora ubundi yo abanyarwanda bose tukigira icyanzu tukambara agapfukamunwa tugahana intera tugakaraba niba ari guma mu rugo koko ikaba ari muguma mu rugo twari kuba twaragitsinze nibura bari mu Rwanda imbere hanyuma hagasigara kureba bava hanze nk'ubu ngubu nkubajije nti impamvu abanyarwanda batambara agapfukamunwa nuko batashyigize icyapa hariho bamwe bakigikerenza harimo bamwe batatekereza ko hari n'ikibazo hari n'abakubwira ati ngiye sindabona ukirwaye ndabarabeshya nkibaza rero yuko byaba ari byiza buri munyarwanda akigize icye ariko byaba ari na byiza leta nayo isa nk'iyiharira sinzi impamvu sosiyete sivili itababwira ati muze ahubwo dufashanye nk'ibi ngibi byo gutanga za mesaje bakabibarekera nk'ibi ngibi byo kwigisha ukabiha amadini nk'ibi ngibi cyane ko Dr Yurebye hari n'imiryango myinshi ibifite amafaranga menshi kandi ayo mafaranga n'ubundi aba yaragenewe gukora muri community muri sosiyete kuki urwo ruhare rwabo rutagaragara ariko ntabwo ari narwo rwonyine abaganga bafite na asosiyasiyo yabo ibahuza bose abaganga bose bo mu Rwanda wari wabona babakoresha kandi bakabaye babikora bishimye namwe abanyamakuru mufite asosiyasiyo yanyu ndetse ikora ibintu inkuru zijyanye na siyanse inkuru zijyanye n'iby'ubuzima kuki batabakoresha kuko nubwo mbona kenshi umuvugizi wa polisi ari we wigisha ariko yambaye uniform akazi ke ntabwo ari ibyo ngibyo akazi ke ni gukumira ibyaha no gushaka abakora ibyaha iki cyorezo ntabwo ari icyorezo warwanya ufite inkoni cyangwa imbunda ariko uko abantu barenga ku mabwiriza niko cyica abantu benshi aha hari abantu hano mu Rwanda ndetse n'abigisha ibijyanye na psychology imitekerereze muntu barahari kuki badakoreshwa nasaba rero byaba ari byiza leta imaze kubona yuko yamasani yuko iki cyorezo gifite ari nabwo buhanga bukenewe kugira ngo tukirwanye tugitsinde bahamagare abemera imana abakorera bushake batangire kwigisha abaturage niba katuvuge nk'aba abagatolika kardinali Kambanda avuze ati mukore ibi uragira ngo hari uwanyuranya nabyo umukuru wa Pentecote nawe akabivuga rwose abemera imana b'iwacu n'iki mukora ibi ngibi bagira ngo hari utabikora ndetse n'abaganga uzarebe mu bindi bihugu aho iki cyorezo kimaze gushyirwaho akagozi abahanga mu byorezo
nibo bahora ku mateleviziyo na maradi. Apana kuvuga ngo niko kazi bamuhembera muri RBC nkuko Dr Sabe abikora, apana nkuko ministry w'ubuzima abikora kuko ariko kazi ke, ariko hari abandi bahanga mu Rwanda bakora ubucukumbuzi. Tuvuge nkuko nawe watumirwaga ku maradiyo na mateleviziyo ugiye gusesengura ibijyanye na police runaka. Aha. Cyangwa nk'ubu turimo kuganira. Ni abasesenguzi mu Rwanda. Ntabwo ari abasesenguzi. Cyangwa se nabahanga bacu. Ni abashakashatsi mu byorezo nk'ibi tutabakoresha. Nibaza yuko byafasha nabo tubakoresheje n'abahanga mu bya communication n'imibanire y'abantu n'imitekerezo y'abantu nabo bakagira mu ruhare. Ya Dr. Ndumva wenda kasa nk'abarekera ngo ikiganiro ntago nyuzwe, ariko ibyo byose na audience ifite byinshi ushobora kuzakora comment buri munyamakuru ntanyurwa kandi ntabwo twayarangiza ntitwanayarangiza bavuga ngo ngararekwa nta baravuga ngo aravuga ariko ntarekwa ntarekwa kandi ngo wavuga inzu cy'ubuki ntibwaribwa nibyo kabisa ya reka rero duse nk'abacumbika ngushimira kubw'umusanzu wawe wenda bazakenera kugira ibyindi babaza bakora comment tuzanagaruka kuko ntujya wanga gutanga ibitekerezo umwe mu bantu ngira ngo niyo nayo mpamvu abantu benshi bibaza impamvu guhora mu bitangazamakuru ariko nuko wemera kuvuga kandi bamwe mu bahanga dufite mu Rwanda banga kuvuga aha nuko uzabagira inama ukababwira yuko ubuhanga wahishe buba nta kamaro bufite ya benshi bahanga nuko busangiza abandi nokugira tuma bugirira benshi akamara ya kwanga kuvuga ngira ngo ntacyo bimariye society kuko umuhanga nuwa society nuwaganiri yego nuwo bamenye ibitekerezo bye ibyo bitekerezo bye bikabyazwa umusaruro bishobora kuba wenda wumva ko ari bibi ariko rubandi zihitiramo oya ni byiza ya reka rero dusoze tugushimira tuvuga ngo tubwira abantu ngo abakenera kugira ibindi babaza batwandikira hasi hari comment hari bakokore na like cyangwa se bazakutubwira ibyo dushaka kubaza benshi bajya banaduhamagara ati muzatubarize ibindi ibindi so reka dusoze tuvuga ngo Imana iguhe umugisha cyangwa se Imana igumeze kurinde nakoze cyane nange Imana ibarinde mwakoze yes.